generari muhozi keane rugaba yagizwe umugaba mukuru w'ingabo za uganda akaba yahawe izi nshingano nyuma y'igihe kinini kingana n'umwaka n'igice akuwe ku nshingano zo kuba umugaba mukuru w'ingabo zirwanira ku butaka turi umaze kwigarurira umujyi wa kibumbu mu mudugudu wa karengera amakuru aturuka muri kivu y'amajyaruguru avuga ko ingabo za leta ya kongo na bazalendo na zimaze kwigarurira agace ka shasha ariko andi makuru avuga ko imirwano igikomeje muri aka gace hagati y'ingabo za emuveni turuwa n'umutwe wa Wazarendo abaturage ba kikuku kibirizi n'ahawe muri repubulika ya kongo barishimira umutwe wa emuveni turuwa yishimiye guhura na koroneye ntanga abagezaho imigabo n'imigambi ya emuveni turuwa afc menya iturufu uburusiya bukoresha kwiyegereza afurika itandukanye n'iy'ibihugu by'ibihanga uburusiya bukomeje umugambi wo kwiyegereza ibihugu by'umugabane w'afurika bubinyujije mu gutanga ifumbire igezweho ku buntu mu rwego rwo gufatanya n'uyu mugabane iyi nkunga y'ifumbire itangwa n'uburusiya buyiha ibihugu bitandukanye muri afurika igamije kubifasha guhangana n'ikibazo cy'inzara n'amapfa byugarije uyu mugabane

fumbire uburusiya burimo gutanga usibye zimbabwe yakiriye izo toni z'ifumbie ubindi bihugu byagenewe ifumbire n'uburusiya harimo na kenya uburusiya bumaze igihe buhanganye n'uburayi ndetse na letazwezamerka kubera intambara bwasoje muri ukrene bukomeje kugaragaza ko nabwo bwinjiye mu rugamba rwo rwanda ministeri w'ubucuruzi n'inganda ngo abitsinze jacque resostom yavuze ko abahaguze umuceri utujuje ubuziranenge bakwiye kuwusubiza aho bawuranguye cyangwa bakawugurisha n'abakora ibiryo by'amatungo kuko uwo muceri udashobora kuribwa n'abantu